hari umugani uvuga ngo gukunda utagukunda ni nko gutegereza ubwato ku kibuga cy'indege. Hari n'undi mugani uvuga ngo niba uri iruhande rw'umuntu akakubona akaba akubona ntacyo bimubwiye, mbese niba umuntu uri muri iruhande akakubona nabi agaciro akabona nk'aho udahari, harageze ngo uhagarike wigireyo. Bivuze ko iyo ukunda umuntu uba wifuza ko na wagukunda, uretse ko ibintu bitagenda nk'uko ubyifuza rimwe na rimwe. Iyo ukunda umuntu ariko we ntagukunde birababaza, bikababaza cyane kurushaho iyo ukunda umuntu ariko utazi ko atagukunda akwanga. Niyo mpamvu muri iyi videwo ngiye kukugezaho ibintu ibimenyetso bitanu, ibimenyetso bitanu ntasubirwaho bikugaragariza ko uriya muntu atagukunda rwose, ko bikwereka ko uriya muntu atagukunda, atakwitayeho, atagufitiye n'agakundo na gatoya. Igihe uzabonera ibimenyetso uko ari bitanu, uzahindure strategy cyangwa se ubivemo burundu, kuko ntabwo uzaba uri mu mwanya mwiza, ntabwo uzaba uri mu mwanya wawe, umwanya ugomba kubamo. Ibimenyetso uko ari bitanu uzabibona ku bagore cyangwa se ku bagabo, ku bitsina byombi, ku bagabo cyangwa se ku bagore. Ikimenyetso cya mbere kizakwereka ko umuntu atakwitayeho cyangwa se atanagukunda rwose ni na gatoya, ni uko nta na rimwe atangira ikiganiro, nta na rimwe atangira kukuvugisha. Ushobora kubibona ku buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni mu buzima busanzwe, wenda ni ukuvuga ko wenda wagiye nko muri fete, uri nko muri fete cyangwa se n'ahandi, uhuye n'umukobwa cyangwa se n'umuhungu, uravuganye, utangiye kumuvugisha, ukamubaza ibibazo byambaye najya he, ukamubaza iby'ubuzima bwe, atuye he, yitwa nde, ukora iki, we ntagusubize, akagusubiza ariko we ntagukubaza n'ikintu na kimwe, bivuze ko wavuze byinshi wamurambiye ko atakwitayeho, ukwiye kuva iruhande rwe. Mu busanzwe rero iyo ubajije umuntu nka biriya bibazo byose, utuye, witwa nde, ukora iki, aragusubiza, nawe arakubaza, akakubaza ngo wowe, mbese akareba icyo yakubaza, ariko niba ntacyo akubajije, menya ko atakwitayeho, urimo kumutera umwanya gusa. Ubundi buryo bwa kabiri rero ni muri mesaje cyangwa se kuri telefoni. Utangiye kuvugisha umuntu, utangiye kuvugana n'umukobwa, umuhungu cyangwa se ni wowe gusa utangira kumuvugisha, ni wowe utangira kumwandikira mesaje, nta na rimwe ajya atangira kuguhamagara, ajya abanza kuguhamagara cyangwa se kukohereza mesaje. Uko waba uhuze kose, ubusanzwe iyo umuntu akuvugishije nawe uramusubiza cyangwa se nawe ukamuvugisha bwa mbere. Ariko niba nta na rimwe ari wowe ukora buri gihe ubaza kumubaza, kumuvugisha, kumwandikira mesaje, kumuhamagara, cyangwa se nta na rimwe ajya guhamagara cyangwa se aguha mesaje, menya ko atakwitaho cyangwa se atagukunda. Uramuhamagara gusa, umwohereza mesaje, kirute nta mwanya, ni ukugutesha umwanya gusa, hagarika cyangwa se wihezeho gatoya, uzagaruka ufite izindi strategi. Uhagarika nko kumwohereza mesaje nk'ibyumweru bibiri cyangwa se kumuhamagara nk'ibyumweru bibiri, hanyuma urebe ko hari icyo akora. Niba ubonye muri ibyo byumweru bibiri bishize atakuhamagaye cyangwa se atakohereje mesaje, wiheze, umuhamagare se, umwohereze mesaje, nubona gusubije utangire urebe ko yongera kuguhamagara. Uhagarike noneho wiheze burundu, wiheze nk'igihe kinini, umare nk'ibyumweru bibiri bindi, ugaruke noneho ufite izindi strategi zindi zitari nk'izo wakoreshaga, cyangwa se nubona za strategi nshyashya uzanye uzikoresheje ntizikore, ukabona bidakora, ubihagarike ubyihorere, ushakire ahandi. Uzamenye ko atakwitayeho, atagukunda, ni wowe uri kumuhatiriza gusa, ni wowe uri kumwirukaho gusa, ntagukunda, nta rukundo agufitiye, ni wowe ushaka ko aguha agaciro, ni wowe ushaka ko agukunda ariko we ntagukunda, arimo kugutesha agaciro, nawe ubwawe uriho kwitesha agaciro. Aha rero uko wabigenza, ugomba guhagarika nyine nk'uko nabikubwiraga haruguru, ukazagaruka ufite izindi strategi nazo wabona zidakora, bikimeze kwa kundi ugahagarika, ukamureka burundu, ugashakira ahandi, kuko ntabwo bagukunda rwose na gatoya. Ikimenyetso cya kabiri kikugaragariza ko umuntu atagukunda, ko atakwitayeho na gatoya, ni uko agusubiza hashize igihe, ashyiramo igihe kugira ngo agusubize. Hari igihe akubwira ngo nta mwanya, ndi muri byinshi, mfite akazi kenshi, mugiye muri ibi, bimeze gutya,
mfite akazi kenshi, amasomo, ibiki, ariko abakwiye kukubwiza ukuri ntabwo aba ari ikibazo cy'igihe gito yafite, ahubwo ni ikibazo cy'agaciro aba yaguhaye. Ibyo waba uhugiyemo byose, iyo ukunda umuntu akenshi iyo nta mwanya ufata n'akanya gatoya ukamubaza, ukamubaza amakuru, mbese uba wifuza kumuvugisha buri gihe. Iyo ukunda umuntu uba wifuza kumuvugisha buri gihe, niba rero ushaka kumuvugisha gusa we ntabwo aba abyitayeho. Ariko niyo yabahuze gute, iyo ukunda umuntu uba ushaka kumuvugisha ukamenya amakuru ye nk'uko nahoze mbikubwira. Ariko niba wohereza mesaje umusore cyangwa se umukobwa, mesaje ukayimwohereza mu gitondo, byageza nka nijoro nka saa yine saa tanu, akaba ari bwo agusubiza, wowe wamusubiza uhise wongera ukamwandikira, nabwo akongera kuzongera kumusubiza. Warakwandikira wenda yagusubije ubona wishimye cyane, mbese ukabona ko yagukunze, ariko wakongera kumwandikira akongera kuzagusubiza nk'ejo kandi yari amaze kukwandikira. Ikindi icyo wakora ahangaha, urahagarika, hagarika uzagaruke noneho ufite izindi strategy mbese zihinduye zitari zazindi wakoreshaga mbere. Niba rero zazindi wongeye ukazikoresha zikagenda nabi, nazo ntizikore, bihagarike. Birahuje cyane kuganira n'uyu muntu muganira gutya, byongeye ikimenyetso nuko atakwitaye, atagukunda. Uyu muntu ntabwo agukunda, nawe mwagerana mufite communication imeze gutya. Nubona ikimenyetso rero kimeze gutya, umuntu asubiza mesaje zawe hasize igihe cyangwa se agusubiza haciyeho igihe. Ikibabaje cyane ni uko uyu muntu aba yivuganira n'abandi yitayeho, abandi yahaye agaciro, abandi akunda, wowe atagukunda. Nubona rero bimeze gutya, inama nakugira ni ukwiheza, ukiheza gatoya nk'uko nabikubwiraga haruguru, ukazagarukana izindi strategy cyangwa se ukamureka burundu ukishakira ahandi. Ikimenyetso cya gatatu rero kikugaragariza ko umuntu atagukunda cyangwa se atakwitayeho na gatoya, ni uko ahora afite impamvu, ahora afite icyo akubwira, ahora akubwira ibintu byinshi bituma muhindura gahunda, zituma randevu zanyu zitagezwaho. Tekereza aho utangiye kuganira n'umuhungu cyangwa se n'umukobwa, uramubajije uti wenda umubajije ku wa mbere, utese ku wa gatanu tuzaboneka, tuzahure, tuzasohokane, tuganire, cyangwa se tuzaganire. Arakwemereye ati yego, nta kibazo nzabamare, nta kibazo ntacyo nzabamora, ndahari wese. Wenda wamubajije ku wa mbere nk'uko nabikubwiraga nyine haruguru, akwemere ko nta kibazo ntacyo azabakora, muzasohoka ku wa gatandatu. Umara icyumweru cyose mbese wumva wahindaganye, utegura kuva ku wa mbere wumva mbese ku wa gatandatu ari kera cyane. Niba nta mafaranga afite ugatangira ukayaguza, ukayashakisha hose kugira ngo ugakoresha reservation muri resitora, ahantu nyine ushaka ko muzahurira. Ku wa gatandatu mu gitondo ukabona kohereje mesaje, cyangwa se no ku wa gatandatu wenda hagati mwari gusohoka saa munani akakohereza nka saa tanu, ngo yewe nta mwanya kuko muri murangira araza kunsura kuko ndwaye, kuko wakubwira utuntu twinshi cyane ubona tudafashe, ibintu byinshi bitandukanye, kugira ngo gusa ya randevu mwari mufitanye ihinduke, kugira ngo ya gahunda mwari mufitanye ipfe. Hagarika rero bivemo, kuko uyu muntu ntaho mwagerana, ntaho mwagera, ntaho gukunda. Kuko nk'uko nabikubwiraga haruguru, aragutesha umwanya gusa, ndetse n'amafaranga yawe uyasesagure ku busa. Kuko akenshi uba usanga aba atakwitayeho, aba yibereye mu bindi, aba yifitiye abandi akunda, wowe atagukunda, afite abandi yahaye agaciro kukurusha. Ikimenyetso cya kane rero kikugaragariza ko umuntu atakwitayeho cyangwa se atagukunda na gatoya, uyu muntu we arababaza cyane. Ni uko uyu muntu agusubiza atakwitayeho cyangwa se akagusubiza yaguciye amazi. Nk'urugero, uhamagaye nk'umuntu uvuze ibya mvayi nanjye he, uramubwiye uvuze ibintu byinshi cyane, we akamusubiza ese oke no mbese, ugasanga mbese arakubwira utuntu nk'utwo tugufi cyane tutagize icyo tuvuze,
akajambo gato cyane, nyamara wavuze ibyambaye najya he, wavuze ikinyamakuru wakimanikuye. Ibi nabyo nagasuzuguro, nawe ni ukuca amazi, ntagukunda. Niba rero ubonye ikimenyetso nk'iki ngiki, hagarika, hita uhagarika, genda buhoro, uhagarike, usubire inyuma gatoya, uzagaruka ufite izindi strategy, ubundi buryo umuvugishamo, kuko uburyo wakoreshaga mbere ntabwo bukora, ntacyo butanze. Azakomeza, nukomeza gukoresha ubu buryo uri gukoresha, uzakomeza ubone ibisubizo nk'ibyo wakomezaga kubona nyine. Uburyo rero bwawe wakoreshaga ntabwo bukora, ujye ukoresha uteretse uriya muntu ntabwo bukora, nkubwije ukuri ntabwo ari uburyo bwiza. Ibi bishobora kugutesha agaciro, bishobora no gutuma witera icyizere nawe ubwawe, kuko witesheje agaciro. Kandi si amakosa y'uriya muntu, ahubwo ni amakosa yawe utazi kwiyubahisha. Nkuko nabikubwiraga muri videwo zanjye, uburyo wakubaha na buri wese, niba utarareba iyo videwo uze kuyireba. Ntabwo rero uzi kwiyubahisha, niyo mpamvu wowe uzitesha agaciro, bigatuma nawe aguta agaciro, kuko utazi kwiyubahisha nkuko nawe uzabikubwira. Si ngombwa rero kwikundisha ku muntu cyangwa se guhatiriza umuntu ngo agukunde, ariko uko icyubahiro ugomba kwiyubahisha, kuko icyubahiro ni cyiza. Icyubahiro kidusigira ibintu muri twebwe, kidusigira ikintu cyiza muri twebwe, kidusigira ibyishimo. Mbese hari ikintu kidusigira muri twebwe. Iyo umuntu rero atagukunda akanakubahuka, ntacyo uba ukibivuze, ntabwo ukibura icyo. Ni ngombwa rero kwiyubahisha, ntiwitesha agaciro imbere y'umuntu. Ikimenyetso cya gatanu rero kikugaragariza ko umuntu atagukunda cyangwa se atakwitayeho na gatoya, ni uko uyu warababaza birenze urugero. Ni uko uyu muntu akwibuka ariko ari ikintu agukeneyeho gusa, hari icyo agushakaho se. Ibi bikorwa n'abagore, bikorwa n'abagabo, bigakorwa n'abakobwa, bigakorwa n'abahungu. Mbese ibi ni ibintu bikorwa n'abantu batandukanye, n'abantu b'ibitsina byombi batandukanye. Abagabo bakora ibingibi batagukunda, uyu mugabo akora ibingibi batagukunda, ntakwitayeho, ariko kuko ashaka wenda kuba ari ko muryamana, cyangwa se ko hari amafaranga agukeneyeho, cyangwa se kumuha amafaranga runaka, araguhamagara. Ibi babyita opportunisme. Ibi kubitahura rero biroroshye cyane, biroroshye. Uzakundana n'umuntu cyangwa se n'umuhungu cyangwa se n'umugore cyangwa se n'umukobwa, muvugane, ubone hacaho nk'igihe, mbese ubona atakwitayeho, ujye ukumva wumve araguhamagaye, atangira gusaba serivisi runaka. Abagabo bakora ibi kugira ngo baprofite abagore, abagore nabo bagakora ibingibi kugira ngo baprofite abagabo. Ibi bintu nubibona uzamenye ko uwo muntu atagukunda, ahubwo aguprofita gusa. Mumaze kumenyera rero ndigufasha myumvire, nkaba n'umujyanama w'ubuzima, mfasha abantu bagakura mu mitekerereze ndetse bakamenya, mbese bakaguka mu mitekerereze. Muri ibi rero hari umugabo mperutse gufasha, aherutse kuza ambwira ukuntu yakundanye n'umukobwa, bashaka kuba inshuti n'uwo mukobwa. Umukobwa amwereka ko atamwitayeho, amwereka mbese ko ntacyo avuze imbere ye, amwereka ko ariko ntamubwire ko atamukunda. Hashize nk'icyumweru umukobwa atamuvugisha, haciyeho igihe mbese atamuvugisha, ariko igihe yari amukeneye, igihe yari akeneye wa mugabo, aramuhamagara aramubwira, ariho amakuru nimugoroba uraza kuboneka, ungeze aha n'aha, habaye fete y'inshuti yanjye, ndashaka kuza kuhangeza, kuza kuhandepoza, uze kuhanjyana, yewe tugende tunaganira. Mbese amubwira ko agomba kumugeza muri fete y'inshuti ze. Umuhungu aramwemerera, aramujyana, bagenda baganira, amusekera, mbese ubona asa nk'uwamukunze. Amujyana muri fete irarangira, amucyura amugeza mu rugo. Ariko kuva bava muri fete ntabwo arongera kumuvugisha, ntiyongeye kumuhamagara, ntiyongeye kuvugana. Niba rero ubonye umuntu akuvugisha ari uko agukeneyeho ikintu runaka,
akuvugisha kubera ibyo akukeneyeho gusa nta rukundo rurimo uhagarike uhagarike kuko araguprofita gusa nta kintu aragutesha umwanya gusa aragutesha agaciro aragira gute iyo aranagusuzugura ndetse ari gutuma usesagura ibyawe gusa nta rukundo rurimo hagarika wikomeza kwiruka ku muntu ukugaragariza ko gukundana nawe bigoye ni ibimenyetso rero bikugaragariza ko umuntu atagukunda atagukunda aguca amazi nuramukubonye ibimenyetso ntuzatindiganye ntuzatinde na gatoya uzahagarike hindure uheze gatoya hindure izindi garuka ufite izindi strategy cyangwa se n'izo strategy zitagukora nazo nizidakora uzahagarike burundu ureke ku wishakira ahandi uzareke kwiruka ureke kwitesha agaciro ureke gukomeza kwiruka inyuma y'umuntu inyuma y'ibiguruka kereka wenda nuzana za strategy nshyashya ugasanga zo zikora uzakomeze ariko nubona nazo zidakora uzahagarike ntuzakomeze kwitesha agaciro ku musozo rero ndagusabye reka kwiruka inyuma kwiruka inyuma y'umuntu kwereka ko gukundana nawe bigoye cyane ko gukunda ari uko gukeneye ikintu iki gusa reka kwiruka inyuma y'umuntu kwereka ko gukundana nawe bigoye ko gukundana nawe ari ibintu bikomeye cyane gukundana nawe si ibintu bikomeye cyane ku ubikiremwa muntu ukwiye gukundwa reka rero kwitesha agaciro reka mureke reka kumwiruka inyuma reka waba umugore waba umugabo ukeneye agaciro kawe ukeneye icyubahiro ukeneye urukundo yari mupenzi rero nk'ibisanzwe komeza inzira zawe komeza inzozi zawe inzira ni tuzasubira mu yindi videwo bye.